kuri mikoro hano i Washington muri kumwe nanjye Etienne Karekezi. Ikiganiro cy'uyu munsi turagaruka ku makuru yo mu Rwanda. Turaha mikoro mugenzi wacu Eric Bagira ubusa uri Kigali. Eric, mikoro ni yawe. Wavukiye ku Muhima usanga mutarabakire. Etienne Karekezi ndagushimiye cyane kuri uyu mwanya mu kiganiro dusangira ijambo. Dusangira ijambo yacu iracyari ku ngingo yo kwimura abaturage mu Rwanda mu mitungo yabo kubw'ibikorwa by'inyungu rusange. Mu cyumweru gishize twabagejejeho iby'amarira n'amaganya y'abatuye n'abari batuye i Nyarutarama mu midugudu ya Kangondo na Kibiraro bamaze imyaka 4 batarahabwa ingurane ikwiye ku mitungo yabo kandi yarabaruwe. Mwumvise ko bamwe by'abayobeye nyuma yo kubura ayo bacira nayo bamira bagahitamo gusubira gushinga amahema yabo mu matongo, maze bikarangira bahakubitiwe ndetse bakanafungwa. Dutegura iki kiganiro barafunguwe, ariko ubutegetsi bwite bwa leta bufatanyije n'inzego z'umutekano nyuma y'ibyo ntibwatereye agati mu ryinyo. Ku wa gatatu w'iki cyumweru hari ku itariki ya 25 z'ukwa 11 ubutegetsi bw'umujyi wa Kigali buri kumwe na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu n'inzego z'umutekano bwegereye abagomba kwimurwa, maze bagirana ibiganiro. Professeur Anastase Shyaka utegeka Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yise ko bigamije kubwizanya ukuri kuri iki kibazo. Nibyo kiganiro dusangira ijambo cyubakiyeho. Izingiro ry'iki kibazo ni umushinga wo kwimura abaturage babarirwa mu miryango isaga 500,000 watangiye mu 2017 utegeka buri wese kubakirwa inzu, maze bihera aho ubwumvikane buba buke na n'ubu. Muri ibyo biganiro byabereye mu ruhame Nyarutarama birimo ibice bibiri. Hari benshi badakozwe ibyo kwimuka batabonye ingurane ikwiye, n'abandi babiri bagaragaje ubushake bwo kujya mu nzu zibubakirwa mu kagari ka Busanza ya Kanombe. Byose bigamije kubahiriza igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali. Dutegura iki kiganiro ubutegetsi bw'umujyi wa Kigali bwabaruraga imiryango mu 48 ngo ishobora kwimuka mu cyumweru kimwe igihe izindi nzu zitaruzura. Abaturage bariko mu butegetsi ko bushaka kubatwarira mu kivunge aho kugira ngo bwubahirize ibiteganywa n'amategeko mu kubimura. Nabwo se bwemera ko buhonyora amategeko kandi aribwo bwagombye kuyubaha. Ntuve kunyakira amajwi yawe. Iki kibazo cyo kwimura abatuye Nyarutarama nubwo ariho cyasakuje kuruta ahandi, byashoboka ko wenda abahatuye bashikamye ku burenganzira bwabo kuruta ahandi, si umwihariko wa Kigali. Isura rusange ku rwego rw'igihugu turayisanga mu bushakashatsi bwashyizwe ahabona muri uyu mwaka na Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu mu Rwanda. Iyo komisiyo ivuga ko mu turere 15 tw'igihugu yakoreye ubushakashatsi ku basaga 13,000. Yabonye ko 29% babarirwa imitungo yabo ariko ntibishyurwe, mu gihe abandi 47% nabo bahabwa ingurane idakwiye. Turaza kumva ingaruka bigira ku bagomba kwimuka n'iki iyo komisiyo isaba ababishinzwe. Ubu tubagezaho iki kiganiro hari abandi bakomeje kutwandikira batubwira ko mu majyaruguru y'u Rwanda Musanze hari abatangiye kurira yo kwarika mu Kinigi kubera ngo baturanye n'imwe muri hoteli. Abo nabo barategekwa kubisa iyo hoteli kandi ngo babona bitubahirije amategeko cyo kimwe n'ahandi mu gihugu kigendera ku mategeko. Mbahaye ikaze mu kiganiro mbanza kubumvisha Bwana Godefroid Karamuzi utegeka umurenge wa Remera atanga isura rusange ya Nyarutarama. Nyakubahwa Minisitiri w'Igihugu ubonye isuku rusange hari isuku nkeya kugira ngo n'umuturage kuva ku rugo rwe ajya ku rundi, n'ejo bundi mu gihe cyaguma mu rugo no gutanga ibiribwa byari bigoye, yewe no gutanga amabwiriza yo kwirinda. Twakoreshaga drone kugira ngo abaturage kuko kuhagera ari abayobozi ari abaturage muri rusange kwegerana byari ikibazo gikomeye cyane. Ibyo bikagana Nyakubahwa Minisitiri w'Igihugu, iyo uhageze kugira ngo ubone aho wacukura ubwiherero santimetero 50 uba wageze ku mazi. Niho waje kuva na rya zina kubera ko abaturage batuye begeranye, umwe agacukura santimetero zingahe akayikoresha nka wese, imvura yaba yaguye y'amazi akavayo ugasanga uyu muturanyi we ibyakazana amakimbirane hagati y'imiryango igahora muri izo nduru. Nyakubahwa Minisita, iyo nahageze kugira umuturage aramutse arwaye na ambulance kugira ngo izamutabare n'ikindi. Mu ijambo rye Professeur Anastase Shyaka yatangiye asaba kubwizanya ukuri na cyane ko ngo hatari umwihariko. Ibibazo by'imiturire ingorane zibirimo ntabwo Kangondo na Kibiraro ariho hambere,
niho byahereye, ntabwo ari aha byahereye, nta nubwo ari aha bizarangirira. siko bimeze, ntabwo ari mu mujyi wa Kigali gusa, n'ahandi turabifite. Ubwo ahubwo dutangire tuvuge ngo se ko dufite ibibazo binakomeye biremereye, tubyicarire twiyorose cyangwa duhaguruke tubishakire ibisubizo. Rimwe na rimwe bimeze bite, bishobora no gusharira. Ubundi aho ngeze ndabanza nkabaza, murashaka ko mbabwiza ukuri cyangwa murashaka ko mbatera ipasi nigendere? Mushaka ko mbabwiza ukuri, tuganire tubwizanye ukuri, tubwizanye ukuri, sibyo? Tubwizanye ukuri, kuri nyakuri kandi mu bwubahane, sibyo? Ibibazo biri aho dutuye mu miturire, nta nubwo twavuga ngo byose ni guverinoma leta izabikemura. Ntabwo leta se nini, leta nitwe nimwe, sibyo? Mu gufatanya. Gusa icyo nasubiramo nkabahamiriza, mwamfuramo, nababwira ngo nimuhumure, ntabwo muri imfubyi, mufite igihugu kibakunda, leta ibakunda. Tuzagira ibibazo ariko ntabwo bizanyeganyeza uwo musingi dusangiye. Shyaka akomeza avuga ko kubaka igihugu ari urugendo. Ndagira ngo mbasabe ntimuzacika intege, kubaka igihugu ni urugendo. Nibi turimo ubu ni urugendo, turi mu rugendo rwo kubaka umujyi, turi mu rugendo rwo kuvugurura uyu mujyi kuwugira mwiza, turi mu rugendo rwo gutera imbere nk'igihugu cyacu, turi mu rugendo rwo guhindura imibereho, tugana ku mibereho myiza y'abatuye aha n'ahandi. Ntabwo ari aha gusa, hari n'ahandi. Urugendo, uru rugendo rero muri Gasabo mufite akantu mwita ngo tujyanemo. Hano Kangondo karahari ka tujyanemo, birahari. Nimwumva se tujyanemo rero, komeze tujyanemo. Naje kubasaba amagambo abiri. Cya mbere ni muhumure, humure, tuze, igihugu cyanyu kirabakunda, perezida wa repubulika arabakunda, arabifuriza iterambere. Humure kandi rizaza. Cyangwa benshi muranarifite, murabikuzaho imitwe y'intoki, ndababona mwararishyikiriye. Benshi murarifite, murikomeze. Aho hari ingorane tujyanemo, dufatanye, turi gusubira inyuma. Aho ibibazo tutabikemura mu isogonda, komeze tujyanemo, dushakire ibisubizo. Mu mwanya abaturage bahawe ijambo mu bwisanzure busesuye, higanje abadakozwe uburyo kwimuka uko biri gukorwa. Ku isonga haraza Bwana Jean de Dieu Shikama. Icya mbere ndagendera ku itegeko ryo kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange, ni itegeko nomero 32/2015 ryo kuwa 11 z'ukwa gatandatu 2015. Ariko mu by'ukuri iyo turebye aho abantu bimurwa mu gihugu hose, si umwihariko wa Kangondo gusa, ntabwo iryo tegeko rijya ryubahirizwa nyakubahwa. Tukaba twibaza icyaba kibura muri minisiteri muyobora kugira ngo iryo tegeko ryubahirizwe, intimba abanyarwanda dufite ziterwa no kwimurwa ku mpamvu z'inyungu rusange zirangire. Ikindi cya kabiri, nabazaga niba indishyi ikwiye ku mutungo w'umuntu ari agahato, kuko kuva uyu mushinga watangiye duhatirizwa amazu kugeza n'uno munsi muri rusange, bitavuze ko hari abayashaka, ariko nk'uko mubivuze mu ijambo mwatubwiye, birumvikana ko ngo ntawe ugomba gusigara hano atagiye mu nzu mu Busanza. Ibyo bintu mwaba mwarabitekereje gute? Iyimurwa ryacu rigiye kumara imyaka 4. Nabazaga se nyakubahwa, ubu koko igera agaciro ry'imyaka 4 ryaba rigifite akahe gaciro kugeza uyu munsi? Kuko numva n'ubundi tukiri kubwirirwa kwimuka hagendewe ku gaciro ko muri 2017. Nari mfite n'ibitekerezo 2 cyangwa ibyifuzo kugira ngo iki kibazo n'izi nduru zijyanye no kwimura abaturage b'Inyarutarama zirangire. Nifuzaga ko itegeko ryo kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange ryakubahirizwa uko ryakabaye. Ikindi cya kabiri, hari umwanzuro w'inama njyanama y'akarere ka Gasabo wafashwe ku itariki 15 z'ukwa kabiri. Ni ukuri uriya mwanzuro y'ubusomye ubona ari umwanzuro uboneye, uryoshye, uvuga yuko uwemera inzu agomba kuyihabwa, utayemera agahabwa ikindi itegeko riteganya. Nge ndumva ibi bintu biramutse byubahirijwe, ntibicibwe ku ruhande, abaturage b'Inyarutarama twajya duhora dukoma amashyi kuko leta yaba yaradukoreye ikintu cyiza. Akoze mukavukira numbaza umwanzuro w'ibyo bibazo, nyamara kandi
amategeko akurengera arahari uko atubahirizwa bene yo nibo bene umujyi. Abadukurikiye mu kiganiro dusangira ijambo nabibutsa ko tukirebera hamwe umurundo w'ibibazo ku ngingo yo kwimura abaturage ku bw'ibikorwa by'inyungu rusange. By'umwihariko turi Nyarutarama mu mujyi wa Kigali kuri mikoro muracyumva bagira ubusa. Uretse Chikama usaba ko amategeko yubahirizwa, mugenzi we Madame Vestine wamurengeye we asanga ahubwo abategetsi badakunda amategeko batora. Watangije imigani cyane, ariko nanjye nkura najyaga negeranya gokuru yari akunda kuvuga ngo ntihica umwami hica rubanda. Impamvu buriya bakunda kuvuga ngo ntihica umwami hica rubanda, abantu bakugejejeho iki cyifuzo ni ukuvuga ngo baratuvugiye ntabwo twivugiye. Iyo baza kureka tukivugira tukahera mu mizi dutangira tukavugana namwe, icyifuzo cyacu cyari kugerwaho. Bivuze ngo ibyifuzo byose babagejejeho baratuvugiye, nta muntu muri twebwe wigeze wivugira, haba abakuru cyangwa abatoya muri twebwe. Umuntu wese afite uburenganzira ku mutungo we. Ngewe ndi mu bantu basenyewe, turahari uyu munsi turi kugenda dusembera kuko twari dufite ibintu. Uyu munsi njye nari mfite abana 3 biga amashuri amasegonderi, uyu munsi bari mu rugo kubera ubushobozi bw'ibyanjye ntabyo. Njye n'ikibazo cyanjye narakijyanye kigera kure, mvugana na Meya wa Gasabo, njye nagiyeyo arambwira ngo umwana wanjye nimukure mu ishuri rihenze mugarure mu ishuri ritoya. Ndamubwira nta mahirwe bagize kwicara ku iyo ntebe nuko wije mu ishuri ryiza. Njyewe nari mfite ubushobozi bwo kwishyurira abo banyeshuri kubera umutungo nari mfite. Uyu munsi umutungo wanjye uri mu mpapuro ziri muri Gasabo, njyewe nta deni ngira, ndumva nta mpamvu yari gutuma imitungo yacu bayifatira ngo bibuze abantu bacu kwiga. Uyu munsi turumva tudashaka gutunga mayibobo, ariko niba umuntu yari afite ubushobozi bw'ahantu hava 100,000 abana bakwiga, umuntu afite ubushobozi uva ahantu hari 100,000 banki yamugana ikamuguriza. Uyu munsi banki ntituguriza kubera ibyacu, imitungo yacu murayifite. Ariko turi guterwa gahinda nuko abana batubaza ngo ko mwatubwiye ko igihugu kidukunda tukaba tubaye mayibobo. Iki ni igihugu cyaba kidukunda kitatureberera ngo twige? Icyo kintu nge cyarambabaje, mukirebeho mukijyane. Kandi ikindi, amategeko mutora twe turayakunda, ariko twasanze mutayakunda. Impamvu mutayakunda ntimuyubahirize. Muravuga ko umuntu umutungo we ntavogerwa, ariko twe turebye dusanga uwacu ari abawuvogereye kuko tumeze nk'abatawugiraho uburenganzira. Niba twarabariwe muri 2017 tukamara imyaka 4 tutishyuwe, hakaba abantu babariwe muri 2019 twegeranya akagari ni kamwe bakishyurwa. Hari n'igihe mwaherutse kutubwira ngo nta munyarwanda muzongera guha amafaranga mu ntoki. Aba bantu bayahawe baba ari abazungu baje gutura muri iki kindi gihugu, nacyo mukirebeho mukidusubize. Murakoze. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yabahaye igisubizo. Amategeko abereyeho igihugu akaberaho abantu, kandi ko tubigenza. Ntabwo twica amategeko, muzana twica. Amategeko tuyagenderaho akaduha kubaho neza, atari ibyo biri buduhe, akaduha ejo heza, akaduha imikorere myiza, akaduha iterambere. Atari ibyo turayahindura. Iyi tegeko bigaragara ko izatanga ibyo birakorwa bigahinduka. Byumvikane neza rwose, ntabwo leta yacu yakwica amategeko. Hari ahashobora kuba serivisi zitanoze nk'ibyo mutuvuze mutwagirije muti twari twasezeranye ko ibintu byihuta, mutumajije imyaka. Icyo rwose nta nubwo mvuga amagambo menshi. Ndabona rwose serivisi zitanoze, niyo natangiye mbabwira ngo muzatugaye guhera, muzatugaye gutinda. Ariko izo serivisi nabyo nabibabwiye ngo turashaka noneho kuzinoza. Kuko nk'uko mwabyumvise, amazu yuzuye cyangwa arimo yuzura nta nubwo ari 30% yayo twifuza kubona. Igice kinini ni ikiri imbere, iki ni igice gito. Impamvu nawe ngo nibisigaye noneho reka tubikorane, ari ukubaka tubijyanemo. Icyo ni mukinyemerere. Kuba hari serivisi zitagenze neza muri intuza ze gutuma dutana cyangwa se dutesha umurongo wo kuvuga ngo n'ubundi dukomeze dufatanye gushaka ibisubizo. Ntabwo natwe biduteye ishema kuko byagombye kuba byarihuse, ariko ntibyihuse. Amategeko ko mwayavuze turayazi, turayubaha, ariko tukazirikana ko n'ay'igihugu cyacu n'ayacu namwe nitwe abereyeho kugira ngo tubeho neza. Hari naho biba bitari, ngira ngo nta tegeko rivuga ko gutura mu gishanga byemewe, cyangwa itegeko ryavuga ko kubaka mu kajagari byemewe. Muzarinshakira. Kandi iyo bitemewe biba bibujijwe, kandi iyo bibujijwe ntibikorwa, kandi iyo tubikoze ubwo tuba twishe amategeko. Iyo tujya muri ibyo turaza gusanga abantu bari aha nka 80% niba batarenga bitubahirije amategeko. Mureke rero aya mategeko tuyubahe, tuyarekere aturongore mu bindi, mu mibereho yacu no muri buzima busanzwe na politiki, twubakira igihugu dushaka n'ibisubizo. Ariko no dustikinga hariya birabanza ritwase
tuzi gusanga dusigaranye niba muri abantu 1,000 harimo abantu 120 baganira nayo, abandi twese tukicwa n'ipfunwe tukajya munsi y'akabari. Ntabwo icyo ari cyo gisubizo numva twashakira ahangaha. Tugomba gushaka uburyo tubikora, tugakemura ibibazo, amategeko tukayifashisha. Nk'uko natangiye mbibabwira ko hari bake bagaragarije mu ruhame ko bemeranya n'uyu mushinga wo kubimura, bagenzi babo barabakomereye bavuga ko nta n'imitungo bahafite. Natwe tuba tugomba gufatanya nk'uko babitubwiye ngo tujyanemo dukore ibintu bifite ukuri, byiza, bitatubangamiye, bitabangamiye. Akabazo gato cyane ngiye ndakwibariza, nakwibarizaga ahubwo urufunguzo rw'iyo nzu waruzanye guru minisita, angira mwibariza ikindi kibazo ngo biramutse bibaye ngombwa ko twemera kugenda, ni ikihe kintu mwadufasha turamutse tugezeyo? Nk'umugenerwabikorwa nkurikije uko gahunda zagiye zigenda zikurikirana, naje gusanga ko bifitiye uwo ari we wese muri twebwe akamaro igihe yabyakira nk'ibye koko. Nkumva muri aka kanya waba yumva bitaramunyura atashakira igisubizo hano, ahubwo yabanza akabyumva neza akumva umumaro bimufitiye. Mureke buri wese avuge, twumvikanye kubahanara, mureke buri wese avuge, twe kugira uwo tunigana ijambo. Ni uburenganzira bw'umunyarwanda gutanga igitekerezo cye, sibyo? Nta watutse, nta wasesereje, mureke twese twumvikane. Ibikorwa biriho bitegurwa n'urwego rw'igihugu, ntabwo ababitegura ari uko badafite ibitekerezo bikora, kandi nkumva ko buri wese muri twebwe yabyumva mu buryo ababitegura babona umumaro wabyo. Mu gusoza, nasabaga ubuyobozi budushyigikira muri iki gikorwa kongera umurava, iki gikorwa kigashyirwa mu bikorwa. Bwana Pidance Rubingisi utegeka umujyi wa Kigali aragaruka ku bufasha ku bazaba bimuka. Abandi babasabye bati mwaduhaye urufunguzo ryari, hari ibisabwa by'ibanze byo bari busange mu nzu bibafasha ari uguteka, cyangwa se uhageze bwa mbere atari witajya ku isoko yahita akenera iki. Ibyo biri gutegurwa, ndetse n'uburyo buzabimura, ndavuga transport nayo, kugira ngo bazashobore kugezayo ibyo batunze mu nzu n'ibyo basanga bitabagoye, ndetse n'ibiro bishinzwe imibereho y'abaturage, ndavuga social, birahari, birateguye kugira ngo nk'umuntu wimutse mudugudu aba hari babakire, babafashe gukora iyo integration y'ahantu bimukiye bwa mbere, ndetse no kuba bashobora kuba bari kwegerana na bagenzi babo bagiye guturana. Bihabanye kuri ariko n'igitekerezo cya Madame Emerita Mutangiza. Hari umuntu wemeye ayo mazu rwose wumva ashishikajwe no kujyayo, ariko ndagira ngo uwayemeye nawe yumve ko umutungo w'umuntu hari navogerwa. Ntabwo ushobora kuntekerereza, kuko njya gutura no kubaka mfite uko natekereje, kandi twese turashaje, turi gukorera ejo hazaza h'abana bacu. Aho dutuye ni inyungu rusange, kandi leta ni umubyeyi wacu. Ariko nkibaza, ese aha hantu dutuye ko mugiye kuhadukura, ni ikibuga cy'umupira kigiye kuzabaho, muzahagera pisine kubera ko ari ahantu habi hataturwa abantu? Sinzi icyo ngicyo, wenda ahantu bari kuvuga bati rwose mutugire vuba muduhe n'impamba, birashoboka. Urajyayo kuko wenda nta n'ubundi buzima, nta n'umwana wundi ugira, kuharyama rwose ntacyo bigutwaye. Itegeko ni kiriya, amategeko y'u Rwanda yaratowe, twagiye mu nteko nshinga amategeko tujya guhindura ingingo y'101 dushaka kwitorera umubyeyi wacu, kandi hari impamvu nyinshi zishobora gutuma tumutora. Twaramutoye, turishimana n'uyu munsi turiho kubera ko yatubaye hafi, aratubungabunga. Tujya mu nteko nshinga amategeko turahicara rwose twumva tuguwe neza. Madame Mutangiza agakomeza anagira icyo avuga ku magambo ya Gitifu Karamuzi. Nyakubahwa Minisitiri, hano abaturage ba Nyarutarama dufatanyije twizaniye amazi, turayazana, ubu umuturage urwo ku rundi hari amazi. Nyamara Gitifu yavuze ngo ntago wabona aho unyura. Twe twizaniye amazi tuyashyiraho, twizaniye amashanyarazi tuyashyiraho. Muretse tujye tuvuga ibintu bifatika. Yavuze ngo tubwizanye ukuri. Iri shuri rijya gutangira kubakwa, uvuga ko mbese nyomuzi, twaryubatse ku nkunga z'abaturage, turabanza turiyegeranya kuko twari dufite ikibazo cy'abana bacu bajya kwigira kure. Iri shuri turaryubaka, iri shuri rigiye guhindurwa, badukoresheje inama, dukora umuganda. Untumyerese y'amafaranga natanze yo kubaka iri shuri nayikuzanira. Ibikorwa remezo twarabyizaniye, uyu muhanda bari kunyuramo uyu munsi wa none. Cyakora Gitifu w'umurenge yihangane kuko mu by'ukuri ni mushyashya, ntabwo azi amateka ya Nyarutarama, ariko Nyarutarama turatarama.
ntabwo yazi, ntabwo ni ukuri, reka mbabwire, ntagire umuntu umwibazaho ngo ducukura ngo metero ya 50 ngo turagute. Umugore w'ababyeyi hano turasobanutse, ntabwo mbeshya pe. Ibyo byose twabigezeho kubera iki? Kubera ubuyobozi bwiza, kubera ko hari ibihe twanyuzemo, amasaka ntiyaduhisha, imvura ntiyaduhisha, inkotanyi zirakora. Uyu munsi wa none ubuzima dufite turabukesha nyakubahwa perezida wa repubulika. Ni ukuri kw'Imana turabumukesha. Ariko niba inteko ishinga amategeko yicara hariya igatora amategeko ikayubahiriza, kandi inteko ishinga amategeko ni intumwa za rubanda, nitwe bajya kurebera, nibicare hasi ayo mategeko bayashyire mu bikorwa. Ushaka inzu nibayimuhe kuko ayishimiye, ushaka ingurane ikwiye nawe nibayimuhe kuko nawe yishimiye. Turi abanyarwanda, duture twishimye dutekanye kuko dukunda igihugu cyacu. Ntabwo turwanya igihugu, ntabwo turwanya leta, nta myigaragambyo dufite ntaki, ariko icyo tuhagazeho ni umutungo wa buri muntu, kandi buriya n'ikivuga nikiri mu nda. Ese kuri kumbwira ngo ninjye muri iyo nzu, ugira ngo ndaje muri etaje mu gitondo abana banjye nkasanga bagiye gupfumura mugenzi wanjye uri munsi undushije ubushobozi, aho ntiwagaruka gukemura ikibazo utari bushobore? Ese ko ibintu byakomeye banyakubahwa abayobozi, ko umuntu nta n'intege tukigira, n'amashuri kigiye ko ahenze, ko ujya no mu cyaro ugasanga imisozi iri yonyine, mwaretse tukagenda tugahinga. Uyu mujyi muri kuduhatira 2050 uriya tuzawushobora? Mudushyira hariya muri ariya mataje mushingiye ku cy'ejo hazaza hacu. Kandi nubwo turi kuvuga gutya, erega ziriya nzu natwe buriya twazubaka, nimuzibone ziriya nzu rwose, iriya nzu iri hariya ntabwo twananirwa kuyubaka. Mukavukire genda kumva muvandimwe, ariko se nkugire nte, ariko se nkugire nte. Hari bimwe mu bibazo abagomba kwimurwa babaza abagombye kubasubiza bakumirwa, nk'ibi bwana Jean Claude Uwamungu abaza minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. Muvuze ko ku cyumweru abambere na mbere bazimuka. Nyakubahwa minisita, hari abantu benshi bafite ibisaswa bitari byiza, hari abafite matora zishaje. Ese birakwiye ko umunyarwanda azimuka nta kamatora gashaje afite ku buryo yagenda mu Busanza wa mugani nk'umuntu wemeye inzu, n'abaturage bakabona ko amanutse, bakabona ko ari intore, atazagera mu Busanza bagasanga afite akantu kandi umuntu ajyamo hari muri gereza cyangwa n'ariho hose? Ko muri iyi minsi covid yateye imaze amezi 8 bose bakenye nta muntu ukihagararaho. Murabateganyiriza icyo bamaze kwemera amazu, bazagenda nk'intore, bazagenda nk'ibigwari, bazagenda bameze neza? Ese ni bangahe? Ababyemeye ni bande? Natwe ngo tubahe umugisha. Ikindi ni yuko abazasigara muzafatanya gukata sima kugira ngo n'abandi bagende. Ese minisita, abatazabyemera bizagenda gute? Uzabigenza ute ko hari abanyarwanda benshi babifitiye mu mufuka bazamura n'iyo etaje aho ngaho? Bizagenda biti? Cya gatatu, ko hari umudugudu wa mbere wishiwe, ejo bundi akaza undi muntu hari hepfo mu gishanga hepfo hegera uruhurura hatwaye abantu ejo bundi, akabaka ijya n'agaciro ryabo, akabaka n'ibipapuro bandika amafaranga bashaka, ibipapuro bakabyandika batwara sibo bagasinya, akaba yategereje ibisubizo. Abo bantu nabo uzabatsimbura, uzabigenza ute? Murakoze. Ubushakashatsi bwa Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu buvuga ko kwimura abaturage ku bikorwa by'inyungu rusange bidakurikiza amategeko. Uku niko Madame Marie Claire Mukasine ukuriye iyo komisiyo yabisobanura. Komisiyo rero isanga kutubahiriza uburenganzira bwo guhabwa indishyi ikwiye mu gihe gikwiye bigira ingaruka ku mibereho myiza y'abaturage, kuko baba barakuwe mu mitungo yabo cyangwa bayirimo ariko batemerewe kugira ibikorwa by'igihe kirekire bakora, bigatuma hari ababura ubushobozi bwo kwishyura ibyangombwa birimo uburezi, ubuvuzi, ifunguro n'ibindi. Komisiyo rero isanga abimura abaturage ku bw'inyungu rusange bagomba rwose kubahiriza amategeko abigenga no kwishyura ibirarane by'indishyi ikwiye babereyemo abaturage bimuwe ariko ntibahabwe indishyi. Ntabwo inzego zishinzwe kwishyura abaturage zikwiye gukora ibinyuranye n'itegeko. Biri mu itegeko nshinga. Itegeko nshinga niryo rihasa ayandi mategeko,
twebwe nk'abashinzwe kwibutsa no gukurikirana iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu nibyo tuvuga ko bidakwiye. Imbonankubone hari n'abadatinya kurahira bakarenga bavuga ko nihadakurikizwa ibyo amategeko ateganya batazimukira mu nzu bagenewe. Madame Donatille Kiza: ngiye ku giti cyanjye mfite abana 4 banjye nabyaye, nkagira 2 b'imfubyi ndera nanjye n'umugabo. Umurenge wa Remera ndibaza bampaye mfite certificat yo ku murenge ko ndi umubyeyi w'impuhwe. Izo mpuhwe ndacyazifite ntaho zagiye. Nkaba mvuga niba mwaranshyize ku rutonde rw'abantu bazajya muri chambrette, ku giti cyanjye dore ndi imbere yanyu ntayo nzajyamo kuko ndacyafite umuco nyarwanda. Ndacyari muto, sinshaka gutandukana n'umugabo nashatse, kandi sinshaka ko umukobwa wanjye n'umuhungu wanjye bazabyarana. Sinshaka nabo bana nareze bakiri bato ko mbirukana. Iwacu mvuka nabonaga abahungu baryama ukwabo, abakobwa ukwabo, abahungu bagatinya no kugera mu cyumba cy'abakobwa. None sinzi ukuntu nzajya kuryama hariya ngewe na Munyaneza Fideli, sengiyumva na wase bakaryama hariya. Ntabwo mbyumva ngewe rwose, mwuka byaramwe. Mu bagaragaza iby'iki kibazo barimo n'abayobozi mu nzego z'ibanze. Madame Antoinette Mushimiyimana ni mutwara sibo muri Kangondo ya 2. Mu basuye inzu mu Busanza nanjye ndimo, ariko imiterere yazo nasanze idakwiriye ko yaturwamo n'umuntu w'umunyarwanda ufite umuryango wabyaye abana b'ibitsina byombi. Ibyo ndabigarukaho nko mu ibara nandikiye akarere ka Gasabo kakimara ko imijyana agaciro njye ninje mu itegeko ry'umuryango. Narabandikiye mbabaza uburyo iyo nzu umuntu azayibamo, cyane nk'iyo bise studio, cyane ko abenshi twashyizwe muri ibyo byiciro. Nashimishijwe n'ejo bundi nubwo uko senateri yabisubiyemo Uwizeyimana, icyo kintu dufa mwaracyumvise. Izi sandi bazanye hano, twese turi bakuru twarabyaye. Nanjye mfite umukobwa w'imyaka 18, mfite umuhungu w'imyaka 16. Mwese mwarabyaye, muzi uburyohe bw'urugo, muzi n'ibibera mu buriri. Iyo umugore atabyubahirije arasenya. Reka nyigaruke ko n'abasenateri badusuye hano bananiwe kukinsubiza, nta muyobozi n'umwe nakinsubiza, kereka hari perezida ubanza ari uzakinsubiza. Ni gute umugore n'umugabo bazubaka urugo abana babateze amatwi cyangwa babareba? Hanyuma hagati aho ikintu kindi kibabaje muri iyi minsi harimo kuvugwa ababyeyi bafata abana babo ku ngufu, abagabo bafata abana bandi ku ngufu, abasambanya bashiki babo, kandi abenshi tubana n'ababyeyi bacu. Ese ntimwamugiye guha polisi akazi katari ngombwa? Ese ribu ntigiye gufunga abantu b'inzirakarengane bitewe nuko mu badutekereje kudutuza mu miturire itatunyuze babigizemo uruhare? Turi midugudu 4, hari Kangondo ya 1 ya 2, hari Kibiraro ya 1 n'iya 2. Muri imidugudu iri muri Nyarutarama hari umudugudu umwe urimo wishyurwa amafaranga kandi nawe wimurwa ku mpamvu z'inyungu rusange. Ese ni irihe tandukaniro rya Kibiraro ya 1 n'indi midugudu 3 isigaye ku buryo bamwe bahaga amafaranga twe ntituyabone, kandi twese dutuye mu gihugu cyacu, twese twarakoreye ijya n'agaciro? Mukavukira numbaza umwanzuro w'ibyo bibazo. Ibiganiro byarangiye ntacyo bigezeho gifatika, maze Profeseri Shyaka utegeka Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yizeza ko bizakomeza mu bindi bihe. Uyu munsi niba hari ibyo ntashubije cyangwa hari aho bitageze neza, ntacyo bintwaye. Ejo tuzagaruka ongere tubiganireho, ariko dutere intambwe. Niba hari utanyuzwa kigononwa, ariko kariya nabwo yavuze 30 yabivuze, ariko 60 ndumva nanjye nkigononwa, ntacyo tuzongera tubiganireho. Siko bimeze ra? Tubiganireho, ariko twumvikane ngo ibi bibazo ni ibyacu, ibibazo biraha, abenshi babigizemo uruhare muri mwe, natwe n'abayobozi, natwe hari uruhare dufitemo, ariko igihugu twese icyo kidusaba no kuvuga ngo hanyuma intambwe. Iyo ntambwe rero tugomba kuyiterana. Sinzi niba hari dusoreza ahangaha, hari uwaniga nsohotse tukazongera ubutaha, byaba ari byo. Hari ibindi ko bigiye kuba byinshi, ntabwo mushaka ko nzangaruka. Ndabona hariho nsoreje ikiganiro dusangira ijambo cy'uyu munsi ari nabateguriye. Ijwi rya Amerika izakomeza gukurikirana ibi bibazo byo kwimura abantu ku bikorwa by'inyungu rusange. Nshimiye buri wese ku musanzu we muri dusangira ijambo, ndetse namwe mwari mudukurikiye.